Ibihe byiza kuri wowe wafashe umwanya wawe ugakurikira ubumwe Community Center TV uruwagaciro kuri twe. Mu minsi ishize nibwo twarebye kuri urubuga rwacu tubona umusanzu mukomeje kuduha mukanda ahanditse subscribe munakwirakwiza hirya no hino ibyo tubagezaho. Ibi ngibi bituma twiyumvamo ko turi kumwe n'abantu b'ingirakamaro. Ikindi kandi kigaragara muri mu bihugu bitandukanye bigize isi dutuye. Reka tubifurize guhirwa n'imirimo mukora munsi ku munsi, ariko nanone reka dusabe abatarakanda handitse subscribe mubikore, kuko ibi ngibi bivuze ikintu kinini kuri televiziyo yacu ubumwe Community Center TV. Ubushize nibwo mwumvise iby'inkuru y'abana bahoze ku muhanda nyuma bakihuriza mu itsinda bakaryita Hop Dance Crew. Uku kwihuza kwabo ni inama bagiriwe n'undi musore nawe wamaze igihe kinini cy'ubwana bwe ari ku muhanda. Nta wundi ni niyo buhungiro Abub. Muri iki gihe aho yisiteye imbere ndetse bikaba binoroshye kumenya amakuru ari hirya no hino bitagusabye kuva aho uri. Hagenda humvikana abantu b'ibyamamare binjiza akayabo k'amafaranga biturutse ku mpano zabo bafite. Aha ni uyu musore Abuba yakuye igitekerezo cyo guhuza abana bo mu muhanda bakigaragaza binyuze mu mpano zabo bwite. Mu by'ukuri byaciye muzinzira kugira ngo yumvishe iki gitekerezo aba bana bo mu muhanda. Yeah, wenda uko nabisobanura mu cyamake nukuvuga ngo itsinda rya Hop Dance Hop ubundi na vuze iryo zina Hop Dance kubwo kwizerera mu mpano yabo, ariyo mpano yo kubyina, ari nayo mpano nanjye ubwanjye nari mfite. So nk'uko mwagiye mubyumva bimwe mu byashize na Raba Cream bagira team then mbigisha ibijyanye no kubyina, kuko numvaga ko byaba byiza bakoresheje impano yabo akaba ari ahubwo ibafasha nibura kugira icyo babona mu buzima bwabo busanzwe. Mbona uvuga itsinda rya Hop Dance uburyo nabafashe mbashyira hamwe bari abana benshi, kuko icyo gihe ndibuka bageraga kuri 35 hafi 40, ariko bose ntabwo ariko babyumva kimwe. Ni ukuvuga ngo hari abagenda nyine batabyumva nk'uko ushaka ko babyumva bakabisezera bakabivamo, abandi nyine bumva kuri kubagira inama nzima ya kigabo bakabikurikirana. Then muri abo bana nafashe bamwe barankurikiranye baranyumva, bari abana 32 bemeye kunkurikirana. Mitama ntabwo nahisemo umubare wabo ngenderaho, ahubwo aba mbere barazaga, so ukabona baje ari benshi benshi cyane, kuko benshi bari banzi n'ubundi mu bwo buzima. Ariko nkivuga ko nshaka gukora team the dance haje abana benshi pe bishoboka, ariko ndavuga reka ngerageze ndebe nk'iminsi 3 cyangwa 4 ndebe nibande baraba bari kwitabira kurusha abandi. Nshiraho agakorwa ko kwandika, igikorwa cyo kwandika, ndavuga ati byaba byiza nshizeho kwandika kugira ngo abana bose bumve ko biri serie, uwumva atabishaka abireke menya abo turi kumwe menye n'abo tutari kumwe. Icyo gihe naranditse mbabwira ko ngiye kwandika itsinda, ubwo utazaboneka tayari nzamukuramo, ubwo abana bitabiriye bakaboneka ni umubare w'abana 40. Ariko nyuma yaho ngaho 40 nabo bakeya bagiye bavamo, basigara kugeza aho hasigaye umubare w'abana 32. Mu gihe aba bana bahamagarwaga harimo ibyiciro bitandukanye by'ibintu bashoboraga kwitoza birimo nko kubyina, gushushanya no kuririmba, gusa
hafi ya bose bahisemo kubyina batangira ubwo. Abubu wakundaga kuba ari kumwe n'undi musore nanone wari umuririmbyi witwa Anaclete. Bagira ababana inama yo kwizigamira muri amwe mu mafaranga make babonaga mu rwego rwo kugira ngo bagire impinduka nziza, ari nako bategurejeho habo heza gutegura igitaramo cy'imbyino bigahurirana n'uko abahanzi bo mu kigo cya Ubumwe Community Center n'abayobozi babo bari bakitabiriye, byabaye urufunguzo nyarwo rutuma bahabwa ikaze no gufashwa n'iki kigo. Twaje kugira amahirwe tubona Directeur Zakari ari muri icyo gitaramo twari twateguye ndetse n'abandi bagiye batandukanye, ariko icyo gihe ntabwo twari tuzi ko burya inyungu z'abo bana zo kuba babona education zibitse aho ngaho. Twebwe twaje tuje gutarama gusa no kumena ya mafaranga kugira turebe ko hari icyo buri mwana ari buze gukuramo n'iki, ariko tugaragaje ikibazo cy'abana bari bafite tuza kugira amahirwe tubona Directeur Zakari then yemerera abana ko azabafasha mu bijyanye na education ndetse no ku bijyanye no kubona ifunguro rya sasta. Byatangiye ari rya sasta bitangira gake biza kugeraho n'irya nimugoroba riraboneka. Nyuma y'ijya nimugoroba haza kwiyongeraho kubona breakfast y'igikoma mu gitondo. Urumva ko ntabwo twari tuzi pe k'ibyo ngibyo byashoboka, hakabaho umugira neza ushobora gufasha abo bana bangana gutyo ku mubare wa 32 aho ngaho. Iyo buhungiro Abuba bifashijwemo n'impano ye yo kubyina yagiye mu mahanga ndetse aninjiza amafaranga atari make. Ibi ngibi byamufashije ubwe kwiyubakira inzu atangira kubaho adahangayikishijwe n'aho gutaha, ndetse ahangani naho nyuma yasabye babana babaga ku muhanda ngo baze babane barabyemera. Gusa ikibazo kirahangaha n'uburyo yashakaga ibimubeshaho yarangiza akanabona ibibeshaho babana bagera kuri 18. Babanaga mu nzu turi abantu ndakeka 18 nange ndimo, bigenda bigabanyuka 17 kubera ko hari abana nasubizaga mu miryango yabo. Ariko icyo gihe bwa bufasha bwa Ubumwe Community Center ntabwo bwigeze buvaho, bakomeje kugenda batekereza kuri ba bana ku bijyanye n'imyigire yabo, ku buryo n'uwasubiye mu miryango ntabwo barebye ngo yasubiye wenda mu miryango ngo agumeyo birangire ubufasha birangiriraho. Bakomeje kugenda babitaho bagenda babasupportinga ku bijyanye n'ubundi niyo education ya buri kimwe cyose gishoboka abana babaga bakeneye cyagendaga kiboneka ku bushobozi bwabaga bwabonetse.
mukomeze mudufashe kuko gutera imbere kwacu biri mu maboko yanyu. Itsinda Hope Dance nizeye ko rizagera kure nk'uko ari abana bahoze ku muhanda. Mukomeze mubahereze namwe imbaraga zo kumva ko nabari abantu nk'abandi biyizere bumve ko bagera kure. Mwagiye mubyumva ko harimo n'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Abo nabo mubashigikire bakomeze babane n'abandi bumve ko gutera imbere kwabo biri mu biganza byanyu. Murakoze cyane kandi mwibuke gukanda aho ngaho ku nzogera subscribe. Mwakoze kudukurikira, tubashimiye uruhare mugira mu biganiro byacu bitambuka kuri no televiziyo Ubumwe Community Center TV. Niba utari wakanda ahandi za subscribe, uyu nguyu waba ari wo mwanya mwiza wo kubikora. Warangiza ano mashusho ukayasangiza inshuti zawe. Urabukoze igikorwa gikomeye cyane tudashobora kwibagirwa. Imana ibarinde.